ya IBC muponyonyo we uko ngo umuponyonyo nzanira gasonga bugari hano ubone tugiye kwicara we komeza umbwire wanshinziwe mbwira nyabu tona rumeze uteze uyu musi ntago murankira kacarike ibintu nkigize ga ngo bimeze bite se bro ubundi umujene ikiganiro gitangira ameze gutya paka kirangiye ngo na Pamela yuko sho umusatsi ngo na rero Valesi papi kuvuga ngo nawe sho umusatsi musani oka mutwategereje yo nta nubwo izanasohoka miri magana akwe narwo ni magana urwenda yawe se ekata ya Melody atari Bruce ariko ni Bruce birango album Bruce ngo gutegereza album we bizagorana ni paka 2006 oyaze si yasubiye inyuma kubera iki banze kwishyura uriya mujene element ngo buriya Medbeat afite indimo nyinshi z'umusaza yego birapfa dukora izindi kamamagare Bruce Melody yageze mu Rwanda we ntabwo yari yaza ntagaraza cyari muri Canada ntabwo yarashika yaracyariyo bavuye kwa Medbeat zambere arazimana album iratinda yari kuzasohoka muri mu kwa gatandatu tuti mu kwa 12 reka ngusuze cyane byatari umeze ute umeze uko ubyifuza niba utameze uko ubyifuza sorry kabisa reka ndetse nkubwire ko uri w'agaciro uwo n'umuryango mugari wa Iris ubu gusuhuza ukwifuriza byinshi cyane ndi kumwe na Tonalite nkuko mubizi niwe mfura ya IBC muponyonyo we uko ngo umuponyonyo nzanira gasonga bugari hano ubone tugiye kwicara we komeza umbwire wanshinziwe mbwira nyabu tona rumeze uteze komono uje muri za nganda zawe na mushuti wawe komono uje uri nawe utana wowe niko uyu musi ntago murankira kacarike ibintu nkigize ga ngo bimeze bite se bro ubundi umujene ikiganiro gitangira ameze gutya paka kirangiye bakora intro ongera ukora intro gatoya reka ngusuze cyane woherereye mu Rwanda ndetse no hanze yarwo ni Iris TV ndi kumwe na Tonalite imfura yacu tona rumeze ute yakubereye rimwe umujene azamvutura kandi buri kijama kugifata ku ngufu cyo biroroshye buri umukobwa ni ugoye uyu mukobwa rega uzi ko umukobwa guhisha ko akwereka ko ari n'isugi kandi nta busugi ntabwo agutega itako gutya agutega itako don't laugh we wiseka niba mvuze ikintu kiri seriye wiseka abo turi mu bintu bikomeye umukobwa gutega itako mukaryama no kintu kikubwira ko atari isugi agutega itako bwa mbere hari gira aryoherwa ukoze nk'iture ebyiri kuya gatatu ugakubitaho ugatubona byose biranyorobotse n'amapumbu ngo kuki ukavuga baby none ze neretsemo bushovare ninjye uhakoze urumva do you understand my brother ukanyerera ukanyerera byose urabura ngo bimeze biteze ntako bimeze ibintu birakomeye urabizi ko ari weekend ariko cyane weekend soka byarwe Kigali nta weekend tugira nta weekend nta mibyizi aho kabajene Kigali bakora ryari byaranyobeye sibyo wenda Lundi mesha irakora mercredi mesha irakora vendredi mesha ibaho barubuzuza nta munsi utagira mesha iminsi yose ni mesha aho kumenya weekend ari umunsi wo gukora sinzukuri ibintu arabizigaye bimeze ibintu byose byaricuritse Mwisi ni wajyaga avuga twe turuhuka harya Mwisi ni wajyaga avuga umwebwe rwose urarababonye ngo ibyo guteka ngo mwarabiteye ngo ibyo gutera murabiteka niko uwo ni ministiri wuheze Ezira past pisi mani muri uko ridashira abantu musaza rwose ari kiganiro managa ejo bundi yakoranye na Dashimu ariko baza kubya umwaku ngo umwaku hamwe ngo umwaku imbusa ni umwaku niki amahirwe umwaku ngo namahirwe ngo urabyemera ukanguhenga urugero sha ubose ngo nk'umwana ngo babonye akazi ngo nuwakabuze ngo buriya ngo umunyamwaku ninde ngo cyangwa umunyamahirwe ninde ati umunyamahirwe nubonye akazi umunyamwaku nuwakabuze ngo bazafunga mbere ninde
ntiwabonye akazi uri bwandure sida mbere ntinde n'uwakabuze n'uwakabonye n'ubundi reka uwase sida arayikurahe sida ntabwo wayibona utayiguze ushobora kumushuka nawe ufite amafaranga sida ntiwayibona utayiguze nta buryo wabona sida irahenze sida si umutinda arwaye sida ate sida ushobora kuba umutinda inyuma ariko ntabwo ushobora kwandura sida ukennye oya genda sobanurira sida si wayibona nta nzoga waguze bisaba kugura inzoga kugira ngo wandure sida se sida si wayibona nta muntu waguze oya ashobora no kuba ari girlfriend wawe sida si wayibona utaciye inyuma umugore wawe ese kumuca inyuma bisaba amafaranga birizana si ngo birikora cyo tubaza sha twaciye inyuma abantu utabeshye umaze guca inyuma kangahe mu girlfriend wawe sha yawe ni mu ruhavu bawundi wakubwiye ngo buretse butuje nge ninyurira mu ruhavu ni inyuma y'inzu nicira ngo dufate pause bararakaye ariko abagabo umujinya bagira ku bagore babo kuki batabugira ku mafaranga uzi ko umugabo ashobora kuba miliyoni ariko kuguha umugore we nta akabyanga sha wese wamutanga wewe wamutanga ntawe ngira niba mutware n'ubundi kuza ko ntawe uhari uramufitiye yarakubwiye ngo mube mufashe pause aya we nabivuyemo narabyore nabivuyemo nta bya pause nzasubiramo sinshobora ngo bimaze bitese numvise tukiri kuri ibyo bintu by'amakapo bro numvise hari story ngo umukobwa se wakoze ikiwe kandi ngo yabeshye umutware we bazabana ngo bakundana imyaka 7 umubwira ko ari isugi byamuteze itako oya ntabwo bigeze banaryamana yamubwira ati mpaka kabisa dukoze ubukwe umusore se yabwira ko ari manzi nawe oya umusore umva wenda aba yacaga inyerera mu cyamo yaciye umuntu inyuma umva ariko ku mwisho icyo yakoze niki kinateye ubwoba ari no mpamvu ndi kubigusobanuriza ngo tugire inama bwire urubyiruko yasanze wa mukobwa rwose ameze nk'uko wavugaga ari kumutega itako nyine yamuteze itako ku munsi w'ubukwe ariko umunsi wa kabiri iripfa umutipe yahise abivamo yabituganirije ejo bundi arubujene ngiye mwana abantu benshi baransitse uhuriye n'umwana mu kabari uramukunze murakundanye no nyuma ngo ngiye mwana twahuye ngo ari isugi mwana afite imyaka 25 24 yararenze yego wasugiwe isugi igeze saa 8 z'ijoro irara amajoro byo bintu kuko ariko shara amasugi arara ijoro mu kazi ari gushimangira ubusugi nyine nimo mamungu erega ari hari ubusugi bushimangiwe erega buriya kugira ngo umuhino ukomere bisaba ibihato gashimangira gutyo ubusugi butsindagira kugira erega no kubwegeza mu nda hari abakobwa bagira bafite ubusugi ariko bafite mu nda kubwegeza mwimbere gutyo bisaba rero ibintu bibusunika bukamanuka bukajya mu nda cyane ko ari ubugome harimo kwica umuntu oya nta muntu twishe twebwe dufashe ubusugi bwari bwegiye hejuru turabucumacuma bwegera hafi y'ababyeyi ikiganiro kibaye noneho urumva sha musore urakomeye ariko rubyiruko tonari cyakora mani warukumbuwe arya sura rumaze nk'iminsi 3 udashyira akantu 3 25 yashize 25 kabisa ahantu bibazaga ahantu wagiye se warubagahe mwana ubu bibiki ikigali se ninde utuye ko twegamye oya uzi ko ubu ntabwo tukiri nta nubwo wenda hari igihe umuntu yajya kubaka akabanza agacungana na leta none leta isigaye inaguhereza ibyangombwa kubaka ahantu ariko nyuma ibiza ubwabyo byo hari igihe bikwimura turi mu minsi imeze nabi hahantu ushobora gufata ahantu hemewe kubaka ukahubaka ariko nyuma hakazaba mu manegeka bitewe n'imihindagurikire y'ibihe ni nka bino abantu byo bari kuvuga ngo bari kutubwira ngo mu manegeka ngo kandi ngo twarahubatse ngo byemewe twarahubatse byemewe ariko bahubatse za 2 na kangahe 2 3 kandi iminsi yarahindutse hako ni nabyo sezo zarahindutse ibintu byarahindutse mwana byarahindutse twarumiwe imvura twabonaga mu kwa mbere ntitukiyibona bari izuba ariko ngo kuva ngo se muhungu ngo yagera ino ngo imvura ngo isigaye ngo igaragara ngo muntuze igaragara ngo igaragara mu byuma noneho ngo kugwa ngo ikabura noneho itagaragara noneho ngo mu byuma ngo batayibona akaba ari bwigwa
kubera iki isigaye dutirisha ntaho mbaze ese muhungu hari ibintu bishyazanye wewe muhungu ko ari inshuti yawe Semujenge ubundi mubwirize Semujenge ubundi akantu yakoze kameze neza akantu Semuhungu yakoze kameze neza nuko babantu batinyuka ibintu batinyuka ibintu gute ari ibintu abantu batinyaga bazinga abantu gukora n'abantu batari normal akabajye kwa gasuku ese burya abantu barya gatogo akabana barakarye atesewe yarabatinyuye tinyuka urashoboye bafutori kubita yashaye ibyo byo nago gukangurira umuntu w'umujama nago mubeshye kuba iriya wanyuma kuyihenze sha birezeze ko bazacamo biriya bintu zibiciramo ubuntu sitonari wabaye ute undi biciramo idiho ugasanga sa mutima bari n'urusende bikakurya for nothing none se ese uheruka amakuru y'abahitazari bro bajenge abasenzi baduteye umwaka waje muri stade hari amavubi baritazari ukinamo yitwa nuwuki mu mavubi cyagiye kuri match y'amavubi na Libya hari huzuyemo zaba ritazari gusa nabonye amajeze 26 yanitse baritazari izina ry'Imana hari wari wishyuye VIP baravuga atoya muri VIP hari abantu bari buze kuza ntago hazana mu baritazari muvanyemo agenda barayamusubije neze ko twishyuraga kuri system ubwo bamusubije gute yahageze urumva ufite tike automatic ari n'amafaranga wishyuye yarageze ruyinjira namo baritazari batoya dufashe mubyeyi bamwereka aho yicara hasanzwe hatari kure ya VIP ariko hano kwinjizamo baritazari biragoza kugorana baritazari sha none nabonye n'ubwana amacenje bitangiye kuyakora buto apana kuvuga ngo ubwana ari bitoye vuga ngo abana ukabona nyine ngo nabakobwa ariko ubona ukuntu kwisi dusigaye dukunda ibintu bibi kurenza ibyiza ibi bihe hasabira nibibira umwana nibyo mwamwivugishwa we na Kenisi ariko mwana nawe namanye na Kenisi ariko ngo yisi ngo yabaye ibintu ngo bikomeye asabe ko yagiye kureba umuntu akareba w'inzobe gute Fecom Baltazar besha ese tona rumva nkubaza ari ukuntu baritazari yakoraga ku manyonyo ye cyajya ari muri action kabona gukora ku tumoko twe wari bikora ku tumoko ukoraho wumva umbwira ukuntu umeze bega tekinike we yes iyo nuko imoko bimeze ntago rubizi yakada iyo iyo kiganiro turashyirangije ubu tongera gukora impoko nuko zimera yes ikiganiro ukigize urakishe ukigize nabi cyane oya nako iyo koma kugisha mutambwiye kuva kera mwa kucyo atakurabuye ishu ese narenze ngo ni challenge bari kuzikorera idiho naho abasenzi bari kwikinishirizamo nukuri kw'Imana burya zigiye challenge bari kwikinishirizamo nababonye ko numva nta kintu kirimo kora gutya hano hafanga Poiti Baltazar wewe none wahita nasinzira nage bagahambe no Baltazar nabonye no bupeti butoye bw'ubwana nini nicyo ndiko kugira ko dufite noneho dufite abakobwa bari kubyara batoya batari bagira capacity yo kumva umwana icyavuze no kumva icyo umubyeyi bivuze bari kubyara ari batoya rero akumva ibintu byose akorera imbere y'umwana nta kibazo dufite abana nyina abagiye bajura abanyina umwana yabumba subyibuka nako nyina yabumba umwana akarira nyina kugira ngo umwana aceceka akongera akabumbura akamwereka umwana agaseka yabumba cyarakikarira aho nta gikubita icyo abo kandi bahita bishyira kuri TikTok ari ngo ari content wowe fame urayigurana inkoni ese bro ubona iki kiri kubitera men ibintu byarahindutse ngiye nigeze mbikubwira mbere ko ubu hasigaye hahindutse kubona umwana kurusha kubona umugore ushobora kuba wabyara nta mugore ugira ukanabyara nta mugabo ugira ibyo kera ntibyabagaho ubu horoshye kubona umwana kurusha kubona umugore kandi mbere habanzaga kubona umugore ukajya wabona ibindi bikaza nyuma
ubu biroroshye kubona kugira umwana kurusha kugira uburere bubereye umwana. Kuba watanga uburere bubereye umwana, ubu biroroshye kwagira umwana mbere yo kugira uburere bubereye umwana. Dufite abantu baba barekuriye gutyo kandi n'ababyeyi bacu ntabwo tugikurana. Oya, abantu benshi ahubwo ujya kubona ukabona umubyeyi ari divorce papa na mama kandi bafite abandi bana bari mariye. Sinzi niba ubyumva. Ushatse kuvuga se ngo muri iyi minsi abakwe bari kunga ba nyirabukwe? Ni ukuri. Abakubwo ni twebwe abana. Nyine twashatse muri urwo rugo. Bakabatisha uzaze sha utwunge. Muri make kera ababyeyi nibo bahanaga abana. Yego. Abana bari kubarabwira ababyeyi bati tuze. Ati se papa wamukubitiye iki? Ati nyuka za yasinze. Byadanje noze kuba amaboko dusigaye dusangira. Musigaye mwiganirira kandi cyangwa nyoko ko mubona mu kabari. Bisangira no mama gusangira mama bisigaye biryoshye. Gusangira n'amere mu kabari. Bese icyana cyasakuza. Mama we yamaze gukonfirima. Ni shwadi. Kuri score enye, score ndayivuza ariko no muri yara mama ye ntacyo bazatwereka amafaranga. Urazikubita umugeni ugahita umwegukana. Nyina ataha kubwira umwana ati yewe sha mwana wanjye bisabo. Nakuboneye umugabo witonda w'imfura. Kandi uwo mwavuye mu kabari sangahe? Saa 5 saa 7. Nta muntu wampa passe. Umpa passe. None ibaze nk'urugabo rukabwa ngo passe. Ngo yewe gushaka ngo kubona ngo ndaragukunze ngo nzagushakira ngo agakobwa keza kitonda. Aba yarakamaze aho ku bintu basezeranye ari uko azamushakira umugabo. Oya, ariko ngiye ntago uzi ikintu ntashobora gukora. Mistake ntashobora gukora na rimwe. No kwemera passe kuko passe bura nubwo ari bifungira cyangwa se bitemewe ariko ngiye ntago wa umuntu ngiye ntago wampitiramo. Ngiye imyaka ndimo wenda nuko nkuze. Ntago wampitiramo umugeni. Wenda nta nabo dushaka. Ese kumaze kwiheba. Agari nge wihebye baramebejeje. Erega izi ngo zirucanga. Usura urugo rumwe ugasanga bameze neza barabana cyane. Bararyoshye. Wagera mu rundi ukigera mu rya ugatunda urukweto ruciye kirere gutya. Ukabona barire iratambutse. Barire ngo itambuka ibisikana nayo ya force. Ikikubita gutya bafite barensi yakabajugunya hakurya ugahita uratimbarandira agarutse. Ugashiduka bagukubisa isutiye mu maso. Sotiye. Tari igikote gisikiri cya okaziyo. Kimesha. Niko tumaze dusenge. Bandusenge. Mukabyara mwe. Sha nibibazo. Baza sogokuru. Aya muzehe nawe menye baramuroze kandi yaranapfuye. Muzi umuntu rogo muzima. Ese nagujya wicara ngo umukumbure. Muzeze. Muzeze namukumbura ntiduhorana. Mura. Kasha nawe mbona ugikuzimusha. Abama historia mujene ngo mpano y'Imana. Ngo yajyaga ngo ashyire urwara ngo munsi yagereza ngo agasoga. Munsi yagereza gute? Ngo bajyaga ngo ufunga kera. Bagashyira ngo urwara ngo munsi yagereza ngo gutya. Munsi y'ikisi. Munsi y'urugi rwagereza gutya. Ngo urugi rukaberere kada. Akigendera. Uramutipe nasanzwe. Geragere kegera. Aracyatubura ibiceri. Tawarebe kirya go yatobora jyanye mwahindanye mwana amafaranga yabuze byakomeje kugorana Nyarugenge ibintu byakomeye. Nzakwereka ubundi tekinike zo gutubura. Ariko rero ribo nawe iri kumvi kurebe. Nzakwereka tekinike zo gutubura ukuntu bimeze. Urashaka gutubura amafaranga nawe? Kandi mvuze gutubura iby'amafaranga nurikizeho. Ndavuze nzakwereka tekinike zo gutubura imbuto icyo bibaho muri tubura. Yego gize ngo by'amafaranga. Kirize itembere ry'icyaro giwe. Ni ibintu mbanzi byo kutubura imbuto gukora za marikotage. Fata igihingwa runaka ukagiteraho ikindi bigakorana byombi nta kibazo. Ngiriya ibihingwa bibiri imbuto. Ebyiri ushobora gufatanya zikerana kandi bimeze fure byarametisanyije. Urumva giye zibwo nakubwira imbuto naba nanzuye. Kandi biracyaza. Nejo bavanga ibindi. Kimwe reko neza ushobora kuziteranya ukabona ziranze. Ipera subwo nironje wabiterana. Ipera kuriteranya ikindi kintu kuri bangurira. Kubangurira ipera biragora. Ubwo abangurira ironje n'indimu. Iki kibona ikintu cyo mu kubangurira ni ntuzi. Ni ipapayi. Uyibangurira iki? Uyibangurira iki? Ipapayi ibintu byinshi bikunze gukunda. Kwa kubita nk'iki kindi. Kubera uko ipapayi yoroshye. Biroroshye kuyibanguriza. Yego. Ukaba yibangurira hose umwembe. Nawe wayibangurira giroroshye.
ipapayi iroroshye. ako uyu mwana aratukana tonari aho baraye ubu ngiye kubangurira ipapayi akoze ubundi mbangurira Erega ipapayi iroroshye. Mama uzi ko ipapayi igiramo agahoremo imbere, igiramo akobo mo imbere. Ipapayi ibintu byose. Ntugize impano ngo ipapayi yaboze. Yo we. Nese ubwo uyibanguriyeho Inda ya ziniya. So bimwe mu bintu biri hanze reka wenda twe Biri dutangiye hanze dutebya. byihorere twifitiye umujinya. Ese kudasohora album twategereje yo nta nubwo izanasohoka. Miliyoni magana. We narwo Ni magana urwenda. yawe se Reka da. Ya Melody. atari Bruce ariko Ni Bruce birango album Ese yo Bruce gutegereza. Melody? Bruce ngo gutegereza album we bizagorana ni paka 2006. oyazi Si yasubiye inyuma. Kubera iki? Banze kwishyura uriya mujene element. Ngo ntabwo ngo arahembwa kuva yagera muri 155. akaba ari iki yatinze muri Tanzania Ntabwo ashaka kubino nanga umushahara uhembwa wagutunga. Uragira ngo boss wavuge ngo ninjye ugutunze. Boss untunze. Umushahara uzi ko bajene hose ni Kigali imishahara tuyimara ku munsi bawuduhereye. Bakiwuduha uhitushira. Nose ubwo niwe udutunze. Cha nanjye binyobere Hako sha dutunzwe niki? Muganire mete tunzwe niki? akereme oya cyokora mbwiza ukuri none se ushatse kuvuga ko Element ari we wimanya album ya Melody Yateretseho byose projet n'amafinale byose. Atereka ku ruhande. ati mwanze munyishure Mubanze munyishyure. wagenda Urumva no guhungira mu zuru ujya mwamuntu nka Medibit yabanje kubigora. ngo buriya Medbeat afite indimo nyinshi z'umusaza Yego birapfa dukora izindi. kamamagare Bruce Melody yageze mu Rwanda We ntabwo yari yaza. ntagaraza cyari muri Canada Ntabwo yarashika yaracyariyo. Bavuye kwa Medibit za mbere arazimana album iratinda. Yari kuzasohoka bura mu kwa gatandatu. Tuti mu kwa 12. Element nawe abaye ibibazo. nese Element bari muri amafaranga ngaye ariko tujye tunari Urumva ko bisa kose ntabwo yaba ari miliyoni 1. Ibyo biroroshye abafana ba Melody twayitanga. Twayitanga ariko iyo bigeze muri miliyoni zigeze muri 10 na turamuga tushayirwarize iri wabyishoyemo. Uri hari ahantu twagufasha. Hari nk'ibintu byo kuvuga wenda wakoze nk'icyaha. Hari ukuntu abantu bashobora kugufasha gucika utarafatwa. yego Ariko hari ukuntu inzego zimara kugucakira. Atesha umusasi tuzanagusura batagira ngo turaziranye. natwe batazadusaka Ni ikibazo. Rero Bruce nabo bazirwarize. We na boss coach Gayeri bazirwarize barebe ukuntu babigenza. Bishyura Element. none se ko mbiruka Element afite contrat ya 155 AM ikindi abasaba niki naho bipfira nyine. Naho bipfira oya contract cyari pourcentage agenerwa ku ndirimbo yakoze ubundi dore ntabwo ari ikibazo cya contract. Ni ikibazo cyo kwishyurwa ngo ntago ari ishyurwa. ntago ari ishyurwa Yego. Ngo contract yatangira. biteye ubwoba kabisa none se ubu album ya Melody tuyifate nk'ayidahari twihebe Urumva turacyari mu kwa ariko Bruce Melody aranayishyura ntavuye muri Canada se muri tour bamuhaye isaha ngira kintu nabonye bamuhaye n'isaha. We 20,000 by'idolari yego aratwica ariko harimo indege harimo n'inzoga. Inzoga ni bebe. uribuka bavuga uribuka ari igitaramo kigeze kuba muri Kigali Arena ngo niba ngo Kenny Solo yakoze igitaramo ngo bamukubita Hennessy gusa baramubwira ngo itahire. Reka nkubwire nka mwanafunzi kuva u Rwanda rwabaho mu mateka y'igihugu dufite umuhanzi nyarwanda ugiye gukorera tour muri Kongo Kinshasa. Ayo ukavuze uri seriye byatari muri he Kongo yihe Kinshasa ntago yaririmbayo muri Kivu y'Amajyaruguru. ni mu majyaruguru Kivu y'Amajyaruguru ariko bro muri Kivu y'Amajyaruguru ariko nanjye ikintu nyibaza bivuze unyibutso kama
Ukaba niwe muntu wa mbere ugiye mu gitaramo muri diaspora cy'amafaranga make kwinjira amadolari Kongo ntago ari diaspora. Diaspora ya Kongo irakomeye. Ntako diaspora ya Kongo ikomeye. Diaspora ko ari Ko kwirembo. bakoresha amadolari bro. Diaspora ni kwirembo. Kuyakoresha se nuko aya makongomani batayafite. Nyine ni kikwereka uburyo barenze. Biba byanze kongomani. Ariko ibazi kongomani. Wowe umuntu yakwishyura kongomani ukumva niryo. Ikongomani ariko ziko bura yaka. Ari umuriye toni Kongo. Gahibaze kuguhereza ikongo. Ibaze niba yaka mwana ari umuriye tono. Ibaze noneho ngo bitanu ngo by'ikongo. Ubwo byo wabyemera. Oya. Wanyishyura mu manyarwanda afazari. Azari kabisa. Aha. Ariko ikintu nabwo navuze kuri iyo ntoze kuri contract ya Element. Baba bataramuhembaga kandi n'ubu ngubu ni mwari gukorera. Even now. Ubwo ibyo bintu bataramuhembaga akaba agumyemo n'ubuhanga Element afite. Akemera gukora adahembwa. Byo ntago bikunda. Indirimbo ya Roskana kayitwikira nkaho ariye. Yandimo ngo niwe wayanditse. Se warabimenye? Niwe wayanditse. Oya ntimuzajye mu discretinga hari umupeti yitwa uyu nguyu ngo na Pamela yo kusho umusati. Na rero Valesi papi. Kuvuga ngo nawe umusati. Musani. Okani ngwere dani iri maze ubundi ureke. Ako kanongera ugasubiremo. Gongo. Ndahiro Valesi papi. Nari nabyibagiwe. Ngo Ndahiro Valesi papi. Ariko nakano kumusatsi wa Deben yavuzemo. Ntago mbizi. Hawe musatsi. Musatsi nikira. Musatsi. Tapi musatsi. Rura tapi musatsi. Endeti. Sitike musatsi. Endasha. Ahubwo nari kongera busikete mwa. Niko nazo biri guhurira. Synthetique tapi. Ngonga flow. Niba ari mwavuga ntago ndimo. Ibyo ni ibyanyu. Ubu gahunda yari showbiz kuyivugaho no kuvuga ngo tubonye ngo kana kaciye aha ngo ni byiza cyane turabikunze. Mukaba murarangije. Ntabyo gusengura bya showbiz byo mwihebye gushengura showbiz. Ngiye mfite ikibazo. Kandi urama igisubizo. Jewe takiguha. Element afite kontra imwishyura gukorera abahanzi bo muri 155 boss. Sibyo? Kuko narega nawe no muhanzi. Nawe ni no muhanzi. Yego. Mu gihe yakoze album ya Bruce Melody arayimanira iki kandi? Ega uko bisa kose na password za machine yaho ntago ari uzifite n'ubundi bose. Oya Element afite laptop agendana. Ku buryo se ngo yagenda urumva birago erega Melody nawe ni igisambo. Melody ntago kumucikana indirimbo kereka buranka kura wenda Medibit yazimuyubonye ariko ntago yabaga ufite mu nzu gutya cyangwa yabonye isomo yabaga ufite na draft urayimuha akayigenda ubwo urumva yabikora project zose arazigenda na piano gutya akajya kwicurangisha ku ruhande. Yes n'abacuranga bass guitar akavuga ati babadeda nabonye aho mwari mungeze babeshya rubu ntibizongera ukundi ya Medibit ariko bro njye Element aba yatanishyurwa byaba ari n'uburanga byagorana n'usubwe Element ubundi yabura kwishyurwa gute Element yabura kwishyurwa ate sonde amakuru bayakuye kari nayo yayo ngiye rega nirirwa hanze urindorereze nirirwa hanze bonza mu gihugu uzikomeze nk'Imana y'u Rwanda ngo yirirwa handi gataha i Rwanda shaje abone twakinnye umupira mu gicuku mwana tuzingira taha ne barabyihore ivubi wararinyagira koko ivubi barariduhinze ariko nabonye umupira wo muri Tanzania no bateje abantu inzuki mu kibuga muri Tanzania ubundi giye bangira umutoza w'Amavubi no gufata nk'abantu batwatakira buri wese nkamusiga amabyi tukaba dufite umwata kunuka yagera nagarya akava mu nzira mwegera ugatumva ni toilette wegereye ugaca ukiruka gusa nagwa abo basebeje banese byase tukabihakana yavonga agahita ajya gukaraba se cyane akajya muri interview yavuye gukaraba akurumva na kafu yahita ibijyamo kafu ijya hehe iza gupima amabyi oya iza kureba umuntu uko mwinjirana mu kibuga rega mukinnyi abasabwa kuza afite isuku none se kafu ije mu kibuga kumara miki ni imbere rega hari ahantu naho musifuzi
umusifuzi no kugira ngo umusifuzi amenye byagorana ariko baze kukurega ngo kujya bamanika gutya ngo umusifuru umuntu ari kunuka iryo kosa ntago riraboneka ntago ribaho iryo kosa ntago rirabaho mu kibuga ari biri mu bintu CAF itari yakira mu bintu divine na FIFA kuko izo kesi ntago ziba zizwe tutarasoza kuri element ubundi kundirimba asiga akorera ngaye kugeza ubu nase niba nakiza ageze kuri miliyoni ubwere ni nko gukuba gatatu aya yahabwa na bene wabo bamutera inkunga ese ubutambeshya ubundi inahanga reka nkubwire ikintu kiri reyera aba upcoming nibo bishyura amafaranga menshi abahanzi bakuru ntibishyura ntimwishyura ndikuvuga ko batishyura ntimwishyura yasha ntukankomanyirize shangu batankorera indirimbo abahanzi bakuru ntibishyura ntimwishyura nyuma aba bana bato nibo bishyura none ugasanga bari no gusiragizwa n'indirimbo bakazibona nyuma bishyuye menshi ibyo wayimbaza byambayeho umuproducer nashatse kwirirwa mvuga akambwira ngo harya ndimbe element yagukoreye ngo nta hari ngo aratashye element wonze niwe yakoreye indirimbo muri za 2000 na kangahe ayimuhaye ejo zabaze yampana zakubwira buretse ntabwo ushaka kuvanaho rino ryinyo kugira ngo umujinya udashira nubwo ndi kumva umujinya ugiye kunkurira iryinyo hari igihe uzana umujinya gukura umuntu iryinyo ugasanga niwe uri kutse kambe ndihekenya abahanzi bato niba usanga bamaze kwishyura amafaranga menshi none bakanasiragizwa nishyuye umuntu amafaranga 250 icyo gihe urakumva hari nko muri 2000 na kangahe babarira ngiye Kigali nta gihe mamaze urakumva weze n'ibya 2020 ntabwo ari muri Narrow Road muri studio zimwe na zimwe zanga zimeze neza ndahazi mbangiye yo ndayamuhaye ntazi ko umujene 70 ajye yarya kandi ambwira ngo aramfasha ngo yambonye ngo mfite impano ntabwo nshaka guseka mfite umujinya nuko mba ndayamuhaye sinyamuhaye akajya ambwira ngo baratashye yego yego ngo ratashye nkahita mbona haje undi musani kiza nuko no musani yapfuye urumva ariko narazaga muri studio nkinjiramo gutya ngo ashango brongo turagiye ngo turatashye kabisa ntihangane nkigera kuri protaye nkatesanga mpuye n'ibyamamare bije byinjiye kabisa bije mu kazi ndirimbo nayirukanseho nk'amezi ako tonality rekuve mu muziki warababaye pe umuziki se wawuva mu umuziki ni nk'umuntu ushoye mu burayi ni nk'umugabo uyongoje kujya kurongora indayi ukaba wavayo uko gukorera ibintu umugore wa batazi nimba bibaho hari ibintu mutazi niba ntago muzi salade ya sosiso ndayizi usanga indayi bizi nayiri ahantu abagabo wariye wagiye mu ndayi oya mama yose nari hano muri hoteli oya kugira ngo bazapfe kugwa salade ya sosiso biragoye hari abantu benshi bari batayiza abagabo bari mu ngo benshi babasirimu salade ya sosiso ntayo bazi kibaho ntibazi kwibaho imigitunguru cyinshi tunutwo tunyanya ntago bazi gufata potage y'inyama ukuntu potage y'inyama z'ingurube kabenzi gasanzwe kukavanga ni hene urumva ugashyiramo ubuntu bw'ubuntuze buke cyane bw'ubustonyonyo vegetable buke cyane nagasenda kagegerere ibyo ntago babizi ariko indayi irabigukorera abo ntiwahava rero nibyo rero imiziki bayadukoreye uzi kwiyumvura irimba nicyo kintu kiba gikomeye cyane no nkatwe tuba twaragize igihe cyo tukagereye tubona umwanya wo kuririmba ntago twava mu muziki wawe iva mute tuzabatamo ntukindabura kandi bambwiye ko usigaye wirekura ngo ubone wambanira aho ko ncunze nabi wandarura uri bukunkanira ngo nturakura deni nk'intumira urumva unasikia manega miziki wayirekute miziki ni urumogi nuruzi aho kunywa imiziki no kunywa urumogi wangu nuruzi afazari wanywa imiziki abajene bagura ikibazo imiziki rege kumwesha imiziki kumwesha n'urumogi ese tonali ntumbeshye urumogi ntitwatumuririmba tonali ntumbeshye ejo bundi muri Gens Comedy Zero Trap unsubize neza nk'umuhanzi hano ntuzana ubusesenguzi ntabwo nkeneye Zero Trap yaravuze ngo ntakeneye itangazamakuru ngo nicyo rivuze kuri we
ngo kuko afite YouTube afite Spotify na Audio Man. ariko rero reka nkubwize ukuri Eh. erega abanyamakuru bari baripanze ibintu byinshi erega hari igihe cyabayeho abanyamakuru babaza abana mwana especially bano bo kuma kuri zino bazita gute zino mainstreams nibo bari bararakaye ukuntu kugira ngo gukina unyurwa sanga ni ibibazo wagira ngo muri bya bihe bya DJ Bobo niho nka CEO rero barazamutse kuriya gusa no sizi uwo mwaramukinnye uri umunyamakuru Kiyendo umunyamakuru se nkina abahanzi ariko mukora kuri televiziyo umu DJ wanyu indirimbo zazi uwo yigeze akina cyane ryari Njye uzigezi uwo yihiringiye bro umukobwa dukora ariko ikibazo hari igihe bagira ishaza kandi bakarigira nta hantu baragera nose mwari kumukina ubundi mumukuye c'est ça ntabwo yari ahari yagombaga gukora kugira ngo agaragare yewe iki kiganiro rero reka tugisubike ndabona n'ubundi amasaha ari magenda ariko tonalite ntabwo yagombaga gukora akagaragara mukamukina n'ubundi ngiyewe ziyo trap muzi aza mu kiganiro ari umubyinnyi naramwakiraga kenshi cyane namwakira nk'inshuro 3 yego ari we wabinsabye ko nakira groupe ya ariko niba wasiraga umubyinnyi wari utarazini bari umuhanzi yagomba gukora mu muhanzi mukajya mwamubona oya rirashaza ryo nashaka rireke kuko twamwakiriye mwe mutangaza amakuru ntago muvumbura amakuru ntago ninjye namuvumbuye ubwo rero ufite ijaza wowe wararakaye ni nka Nyarudindi ariko kuvuga ngo Rene ntago ajya mwishyura iki kintu tuzakivuga ubutaha tone reka ngushimire cyane ntabyo ngushima mu gihe kandi ibyo warakaramo byose umenye ko ushobora no gupfa bigakemuka ngo rira inzoga urakoze cyane